Red Blue JD. Ugasanga babyohereje hanze bikazagaruka bikubye intro zirenga 300 byagiye hanze. Eh hari uyu witwa Protogene wohereje itekereza agira ati Ferdinand tubarije Teddy uti niba Libya yarigeze ku rwego twese tuzi. Tuzi inkunga yayo mu gutangiza icyari yoyowa n'amafaranga yatangaga mu bihugu bitandukanye bya Afrika ngo byiteze imbere. Nyamara higeze ubu iratinda haye. Byabaye abanyafurika barebera ibi ubihuza gute n'iterambere ry'ahazaza ha Afrika. Aha, icyo rero kirahije kugeraho. Iyo urebye umugabane ufite ibihugu 54 biri ku rwego rutandukanye bidafite ijambo rimwe cyangwa se bidahuriza hamwe, kuba tukiri Afurika y'ibihugu 54 nta jambo rimwe dufite. Niyo mpamvu no mu rwanda mpuzamahanga rwa politiki mpuzamahanga ibihugu byicara nk'uburaya bukagira ijwi rimwe bikajya mu muryango w'abibumbye bikavuga biti twebwe turashaka iki n'iki nk'igihugu kimwe kubera ko babashe kwishyira hamwe. Ariko Afurika kuba itarabasha kwishyira hamwe nk'igihugu ngo Afurika igire ijambo rimwe bafate umurongo umwe biracyari ibibazo ku buryo n'abakoloni cyangwa se indi migabane iza gusahura umutungo wa Afurika babiheraho bakabona icyuho. Libya rero ni urugero umuntu yavuga ko rubabaje rwa Afurika nk'igihugu cyari kigeze ahantu heza abantu benshi bishimiraga, haba mu gihugu hagati mu mibereho myiza, haba mu mibare itwereka ibyo Libya yoherezaga hanze. Libya ntago yari kimwe n'ibindi bihugu byohereza peteroli hanze mu tugunguru kugira ngo izagaruke yarakozwe, bo barikoreraga peteroli kugeza bayigurishije. Ariko politike yabaye mbi. Uyu witwaye Didu Fitimana agize ati ubukire bwa Afurika, icya mbere abaturage benshi kandi igice kinini cyabo n'abakiri bato bashoboye gukora urubyiruko. Icya kabiri icyo gishobora ntiyirengagize ko icyo gishobora no kuba ikibazo, gishobora no kuba bombe. Yego, gishobora no kuba bombe ishobora guturika kubera ko ivuze ngo ni benshi ngo kandi n'urubyiruko rudafite navuga ubumenyi bubwinjiza mu murimo ni bombe iba iteze. N'urubyiruko rudafite umurimo. Yego. Icya kabiri yatanze yagize ati ubutaka bunini kandi bwera. Icya gatatu ikirere cyiza n'imvura ihagije. Icya kane amazi y'inzuzi n'ibiyaga. Icya gatanu amashyamba. Icya gatandatu amabuye y'agaciro anyuranye kandi menshi. Ikibabaje n'uko Afurika idatera imbere yifashishije ubwo bukire kubera ubuyobozi bubi, kutagira ubumwe, ijwi rimwe, igenamigambi byatuma Afurika yigira ishingiye ku mutungo kamere wayo aho guhanga amaso Amerika n'Uburayi ndetse n'ibihugu bitera imbere bya Aziya nk'Ubushinwa. Amakimbirane n'intambara bihoraho kubera ukutoroherana kw'abanyapolitiki, abayobozi bashyira inyungu zabo imbere y'iz'abaturage, ibi bigatera ubukene bukabije muri Afurika. Igisubizo atanga gushyiraho politiki n'inzego z'ubuyobozi bihamye biha umutekano n'ijambo abanyafurika hitabwa ku rubyiruko n'abagore, guha ingufu politiki zireba ubuyobozi bwiza, ubukungu, ubutabera, uburezi, ububanyi n'amahanga, itangazamakuru, umurimo, ubuhinzi, tekinoloji, inganda z'amabuye y'agaciro, kuyacukura, kuyatunganya yongererwa agaciro mbere yo kuyohereza hanze, kuyakoramo ibikoresho birangiye aho kubitumiza hanze kandi bikaza bihenze. Icyizere kirahari Afurika izatera imbere. Niko asoza igitekerezo kirekire. Undi watanze igitekerezo ni Simumva yabo Matias yagize ati ikibazo ni uko natwe bamwe mu banyafurika tutizera, ibyo bigatuma duhora twumva ko uko batuvuga ariko turi. Nibyo dushoboye kwikorera hari nibyo dushoboye ntitubikore kandi natwe twatera imbere kuko dufite abaturage nk'imbaraga zo gukora n'ubukungu bwo gukoresha. Nicyo gitekerezo cye mu gihe witwa Bayisenge Jeremie agize ati Ferdinand Bariza batumirwa, ese niba Afurika ifite ubukungu kuki usanga tukiri hasi cyane? Ese ntiyaba ari imicungire mibi y'ibyo dushyira ku isoko
cyangwa ni ukutamenya neza gukoresha umutungo wacu neza ku buryo tubanza kwiteza imbere hanyuma tugasagurira indi migabane. Aha ni naho nashaka ko tugera ku birebana n'imicungire y'ubwo bukire mwagaragaje Afrika ifite mu rusange. Dr. Venus Karambizi, ikibazo kiri hehe niba ubwo bukire buhari, ubwo butunzi buhari, ariko Afrika ikaba igisigara inyuma mu iterambere? Ikibazo kiri hehe, ni imicungire cyangwa n'ibindi bibazo? Urakoze kuri icyo kibazo, ariko rero none mbere yo kugisubiza naje ngaruka ku cyo Alex yavuze, avuga ati Afrika yakungahaye ariko abanyafurika baratindahaye. Aromarika nandi zanga nuvuga ngo nuance balance anga ha media international ko kuzaza vuga ziga simplifier za caricature tedi agarutse kukwerekana ko Afrika ntabwo ari imwe, ni na Afrika nyinshi byaho mu 54 bicyo cyo kibayeho hari n'ibyenda bimarika amapwe kuko wenda si mfite risi imbere yanjye ya ibipimo by'ubukungu bya kugabura igihugu, ariko neza utangiye nani wacu mu rugo umusaruro mbumbi twari dufite nko muri za 1994 na mbere yaho wasanga utararengaga amadolari 1,500,000 ku mwaka ku muturage, ariko ubu tugeze muri 1,729 kandi hari n'ibihugu bikataje bidusiga bikomeye bavuze Afurika y'Epfo, ariko na Nigeria nubwo ufite ibibazo by'intambara Boko Haram wenda n'imicungire mibi aha n'aha nayo yakataje. Kenshi abantu bakunda kuvuga ko ari ekonomi ya mbere muri Afurika, igihugu nka Ethiopia hari aho kigeze ubu ari akabaraje ikomeye cyane, nubwo ibifitanye akabazo na Egypt ariko baragira inama ko bazabona umwanzuro, baraje ikomeye cyane izagera izanacuruzwa igateza Ethiopia imbere ariko no mu karere cyangwa no mu bindi bihugu hirya no hino ikazamura Afurika. Buriya abanyetiyopiya bafite inganda zikora n'intwaro ntibitwara batangiye kubikora gukora ibifaro n'ibindi byose ni tekinoloji ishobora kugenda ikajya no mu buhinzi n'ahandi, ibihugu nka za Botswana, ibihugu bituye nka Zaire, Maurice, ibihugu bituye muri Afurika ruguru utindi yabikomojeho za Maroc, za Algeria, ni ibintu bikomeye cyane. Nakuvuga rero globali umunyamakuru yandika cyane cyane bamufata abanyafurika batindahaye akakwereka abana bambaye ubusa abishwe n'inzara, ariko akibagirwa ko hari n'ibihugu byinshi bya Afurika bigenda bigabanya bwa bukene. Ibyo za Ghana twavugaga hari demokarasi bigenda binagabanya n'ubutindi bwa butindahara. Ok agaciro iyi affirmation ni uko biraturakaza twebwe nyafurika ntidukomeze kwikita ngo duseke, ariko nanone tugomba kutikundana cyane kuko hari ibikorwa bigenda bigabanya bwa bukene. Ibyo byo ntitwabyibagirwa kuko mu by'abakoloni batugiraho nabi ni ukutwigisha ngo ntacyo muri cyo nta nicyo muzaba cyo. Umunsi umwe rigiye kudisida n'umusaza umwe avuga ati Afurika yaravumwe, namaze amasaha menshi mwumvije ko Afurika ntiyavumwe, ni ibintu bisanzwe, ariko akavuga ati niko bimeze. Yavuga ngo yari umuntu wemera Imana, avuga ngo niko Imana yabigennye. Mwumvisha twari mu mvura tugamye ahantu ngira ngo imvura yahise ntamukomvinga, ariko mesaje namuhaye ko zari cyo zahinduye ahubwo ni nduvuma. Niruva Imana sivuma abana bayo kuko turabona Imana kimwe n'abandi bose, ariko rero nicyo gituma tugomba kunyumasa beneza affirmation umuntu azi gukubita kugira ngo agutere ubwoba, harimo n'iterabwoba kenshi nta n'ubushakashatsi b'abakozi bine bavuga ibingibi. None bo wambazaga rero uti banyibutsa neza ikibazo aho bipfira hari n'ibikira ngiye ngo makuru y'ubutimisme ibikira birakorwa, ariko turebe ibipfa aho bipfira. Nakomeje kubona ko akenshi abantu bagumye baziritse abakoloni babaziritse bakavuga ngo tugasarura ibyo tutarya cyangwa ibyo tudakoresha tugakoresha ibyo tudakora, ni ukuvuga ngo ibikoresho byacu byiza amasafuriya ibintu bikomeye tugabikura hanze amamodoka. Ejo navuze ntekereza ngeze ahantu mu igaraje ndavuga nti ariko muri evolution y'u Rwanda rugira tugomba no gutangira gukora made in Rwanda amamodoka amwe n'amwe atari tumeze nk'utumoto n'izindi turaye twa made in Rwanda rwose biruta ubusa, ariko rero dutangiye dukora montaje bijyanye no kugira inganda za gasegereti zacu n'ibindi tukagira ibyuma
bikagira mu akagira ibyo twuzuza rwinuvikana nabavuka rimwe ngo uzure ingobyi ariko Afrika ni ntabwo twagize abayobozi bihutije industrialization bakomeza gucika intege bakuvuga ngo ntibishoboka tedi yigeze kugaruka kuri ukuntu ibihugu bikize bica ibikenye intege ugasanga bazanye World Bank Banki Mondiale bazanye IMF Monetaire international. Babwira ati no nibishoboka ni mugumuhanga ni mugabanye ibindi bari kwasanga naba economiste bakora interesa bya bihugu kandi bakita ko ari economiste baba scientifique gusa bari objectif no kwasanga bacu bashaka kubigana abazo barigana bikatudindiza ibyo rero niyo nyuru tugomba guca abantu bagatangira ku kujya amakenga ku byo bya bihugu bivuga no gutinyuka no gutinyuka bari baradutinyuka kuko baravuga ati ntibishoboka ni wabishobora multinationalize yakomeye iyi multinationalize ni zizirusha ibihugu ingufu bakagira ibya firmaso bikaguteroriza ukaguma huri hagomba kuba kumuvinga ari byinshi tugenda duhindura ngira ngo u Rwanda rwawe urugero baravuga ngo ntacyo tunafite naho ari amabuye bakatwemeza ko dahari ubu ngubuze kuki agenda hamwe noneho rero nugutinyuka tukagenda isiraza tukikora ibyacu tukajya produit meze neza tukajya za norme abantu benshi abiga mu gihugu abize hanze kugira produit nziza bazi igitenewe ukajya ikagenda igahangana n'abandi ugapanga neza politique y'ubucuruzi ku buryo utazahomba wahomba ukihombora nta bucuruzi budahomba ariko ukagubyuka icyo ni icyambere ubwabuyobozi nabyo ubwo twavuze hagomba kuba imihindukire mu buyobozi bo hari ubwo navuze ubuyobozi bw'iki ubuyobozi bw'ihugu cyane cyane utangiriye hejuru cyane ku bakuru b'ihugu n'abandi navuze ingero nziza nko mu Rwanda navuze urugero rwiza nka za Botswana za iri Maurice za Benin za Senegal za Ghana n'ibindi byenda bikataza nita ko mu buyobozi bufitwe n'abonite basore ugiranyije n'abandi usanga barakuze no mu myaka ariko cyane cyane barakuze barashaje mu bitekerezo bagasimbara gusa umuntu cya programme afite proposal kandi agashaka kumaho kuko politique tugomba kumva ko ari management n'icunga gihugu iyo udafite za innovation zo gucunga wabisa abandi birabishobora baba mu byiruko baba mu bakuze bagenzi bawe hari abandi babishoboye agomba kuba revolution rero akaba impinduramatwara uko bizaba ndabona ku isi igenda ihinduka umudugudu kubera ikoranabuhanga abanyafurika nabo turabishaka abaturiye inyuma b'urubyiruko babishaka kuturusha ariko noneho twabishaka tutabishaka kwa kuba umudugudu ku isi ibintu biragenda byikora navuga ngo bizanikora kuko rero ikoranabuhanga urayujwa kandi ukabona igihugu cyacunze neza ibyo cyakoze ukabona icyacunze neza ibyo cyakoze ariko mu minsi ishize wasanga igihugu cyakoraga ikintu nk'icyo cyakure cyakoze byiza bikazakugeraho nka nyuma y'umwaka ukazamenya bira kuko umuntu yari igitabo ariko ubu informasi irasikira imicungire bisa tuyabona bari biriya bitango Asian Tigers bihugu bitera imbere bya Aziya twari tumeze kimwe nko muri za 1960 nka za South Korea za Taiwan za Hong Kong za Singapore za nanagino na Japan yarishoboye gutinda ariko yarakoze ubushinwa bwarakoze kubera iki bagenda bahindura imitekerereze basimbara ku muco wabo kuri norme nziza ibyo byose byakorwa tukabimenya urubyiruko rwacu rukabisoma abenshi bakabikurikirana ni ukuvuga ngo imiyoborere myiza muri Afurika tugomba kubishaka tugenda impinduramatwara ariko nubwo tutabishaka bizikora impinduka ni inevitable donc agomba kuba impinduka mu bya economy ushyiraho inganda hagaba impinduka mu micungire abantu bagacunga neza kumva ko icunga gihugu ni management ndakora neza hanyuma ngire isuzumamikorere umwaka ushize cyangwa yaje amezi atandatu menye ko natarye ku murongo ngaruke ku murongo cyangwa se nakoze nabi ngomba guhindura niba mystifie politique ngomba ko politique ni guhinduka ica mu ntebe ngo ukaba ndakoreka ukavuga ibintu by'amadiskuru adafite ireme no politika ni management abenshi babyumvise abo ngabo bazabishyira mu bandi noneho rero ikindi impinduramatwara muri porogaramu twigisha abana bacu kuko ibyo byose tuvuga nibyo twagiye twiga kenshi nubwo iyo umaze kuba kukwiga hari ibyo wiremera hari ibyo batwigisha mu mateka y'abazungu umva ko nibo bakuru ariko mu myaka ngezemo na experience ufite hari ibyo mbona ko atari byo nkajyamanga nkabivuga ariko imbere wumvaga urepeta abametre noneho rero porogaramu kuri kura zacu zigomba guhinduka kuva mu mashuri abanziriza y'incuke za creche
ibyo twigisha abana kugira ku mashuri y'incuke kugira muri primaire kugira muri mashuri yisumbuye amakuru tukidurutwashamo ideologie philosophie na za technique zigabinisha hari ibyo dushaka ndo navuga benda izo mpindo mu twa rukoresha tu hari mu byari cyo bukungu cyane cyane made in Africa hanyuma tugajya revolution mu micungire ibihugu kuko politike ni inkuru hanyuma tugajya revolution mu migishirize kuko umuntu abicyo bamushyizemo bamurira Teddy Kaberuka ndetse na Arisinize Imana ikibazo ya Afrika ifite ni kihe twibanda kuri ibi bireba n'ubukungu muri rusange ariko tureba mu buryo bwo gucunga ubwo bukungu ndetse no kuba bwa kwifashishwa mu gufasha Afrika kugera aho yifuza kugera ndetse kagera n'ijambo uhereye yenda ku bihugu bicunzwe muri iki gihe cyane cyane mu bukungu usanga abacunga ibihugu bitandukanye bya Afrika bakiri muri bwa bwoba bwo gukomeza gukora nk'uko byari bimeze mu myaka 20 ishize kandi igihe cyararenze nibaza ko rero iyo urebye ugahera yenda nk'uko ukuntu ibihugu haba mu bucuruzi bigirana n'isi usanga ibihugu hafi nka 50-60% ibyo bihugu bikiri bya bindi bikeza bikohereza mu makamyo bikagarura ibyo byojejeje aha yenda umuntu yafata nk'urugero rworoshye cyane aho igihugu gikomeye nka Nigeria gicukura petrole kikayohereza ikagenda za Malaysia ikagenda kayitunganya ikagaruka muri Nigeria ikazi henze kurusha iyo bohereje icyo kikwereka ko batatinyutse kurenga rwa rugero bariho rwo kwicukura kugira noneho ngo byaze umusaruro hari n'ikintu cyoroshye abantu iyo bakubwiye ngo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri Afrika tuzi ko bacukura amabuye y'agaciro ahandi mu bihugu byateye imbere bo bazi ko bayabyaza umusaruro urumva ni ibintu biri bitandukanye hari yitwa niyo mushumbo yisogera ati se twe nk'abanyafrika dufite ubushobozi bwo kongera agaciro imitungo kamere yacu cyane rwose birashoboka cyane kubera ko bikorwa n'abantu kandi Afrika irabafite bikorwa n'abahanga Afrika irabafite nabo tutafite ni ikibazo cyo kubahemba twabahemba tukabigiraho ntabwo twa sino kubatira baza tukabaha tukabahemba abacu bakabigiraho hanyuma bikazagira igihe tubifata mu ntoki yenda umuntu yavuga ko hari igihe cy'iterambere yenda iterambere ry'inganda cyacitse Afrika aho ibihugu byose byazamuka kubera byagize inganda nyinshi ubu rero hari n'igihe cyo gukoresha ubwenge aho iterambere ry'isi noneho riyobowe n'ubwenge kurusha uko ari inganda nibaza ko rero Afrika ari naho yakagombye kuvanamo ikirarane yasigaranye igakoresha ubwenge ifite umutungo ifite kugira ngo itere imbere kugira ngo itere imbere hari ibindi bitekerezo nk'uyu witwa Nibize Manuel yagize ati Rega Ferdinand, igihe cyose Afrika itarabasha gukorera hamwe tuzahora dupfukamye reba nawe regional integration zirakorwa ejo zigasenyuka Arise ubwo nari kuza abagenzi bange ku ikibazo Afrika ifite ku micungire yendo ngo wagikomojeho ikintu cy'ambere nuko twacunga ubukungu twagira gute buri gihugu cy'Afrika buri gihugu kwacyo n'ikibanya mwigendaho ntibizakunda kubera ko kubaka izi nganda bisaba amafaranga menshi igihugu kimwe gishobora kutibonera ku rwego rwacyo ngo gikore n'ibindi bikorwa biba bikenewe ariko ibihugu byishyize hamwe buri cyose kikajya kizana umugabane muto gishoboye dushobora gushinga niba tuvuga ngo Afrika y'Amajyepfo ikize kuri diyama ibihugu bihari byishyize hamwe bigashinga uruganda rutunganya diyama nk'ikugera uko igurishwa ku isoko mpuzamahanga buri gihugu kigashyiramo umugabane uko gishoboye byakunda ariko igihugu n'ikibanya mwigendaho ni naho ubu ni imiryango twita ngo ni imiryango y'uturere buriya iri muri bimwe mu yenda ubwo ni imibonere yanjye mu bijyanye na governance n'imiyoborere kiri muri bimwe by'intege ku ngo ubumwe bwa Afrika bihoza gute kubera iki kubera ko niba ibihugu byo muri Afrika y'Amajyepfo bifite ibyo byumvikanye iby'amajyaruguru bikagira ibyo byumvikanye ngo ndavuga muri Maghreb bita Afrika y'Abarabu iburengerazuba Afrika y'Iburengerazuba bikabuko hagati burasirazuba bikabuko
ubwabyo niba iyo mirongo idakomotse kuri Afrika ubwayo yunze ubumwe. No, imirongo ya Afrika yunze ubumwe ikaza nyuma y'iyo mirongo abo ngabo bamaze gushyiraho kandi idashobora kubihuza kuko ntibagiye hamwe ngo bavuge ngo twese tuzashyiraho ibigendera hamwe. Babantu bagifite inyungu mu gukura umutungo kamere wa Afrika binjirira mu muryango umwe. Noneho bakaza babwira ati mwebwe Afrika y'Iburasirazuba biriya bintu Afrika yunze ubumwe ivuga irabahenda ntibibareba cyane irabahenda. Buriya murajya hamwe na Afrika y'Epfo ifite inganda zingana kuriya mukumva namwe ibyo baba mukumva ibyo muri Afrika y'Epfo babwira nibyo. No, iyo miryango igasa naho ari icyuho itanga icyuho. Bikwiye rero kuba byuzuzanya imiryango yose ikagira bikaba ari nk'uburyo nk'uko tuvuga ngo akarere intara bikaba ari nk'uburyo bw'imicungire ya Afrika yunze ubumwe aho kugira ngo ibifite byayo yihari. Ariko ikindi kintu kibazo gikomeye kiri mu micungire y'ubu bukungu ntabwo nirengagiza intambwe ndi kugenda mbona mu bihugu bitandukanye, ntabwo nirengagiza imbaraga ndi kubonana abayobozi b'ibihugu bamwe aho ugeraho ukabona perezida nk'uwo Adolphe Ghana aratinyuka akabwira iriya disikuru yayivuga ahagararanye na Hollande w'Ubufaransa Amine na Macron ntabwo tuzakomeza gushingira ku nkunga zanyu perezida bagize si ukumutaga kuko ari uw'u Rwanda yari ikiza ndakivuga nyine gutyo nka perezida w'u Rwanda agatinyuka bagiye mu nama iri gihuza Afurika n'Uburayi akavuga ati nk'abanyafurika twikebuke abatureba batubona bati twitangaho iyihesura nk'abayobozi akabimbwira abanyafurika bagenzi ariko nabo banyaburayi bahari ni ukwikebura hari n'abandi bagenda batinyuka bakavuga bati ibi ngibi bikwiye guhagarara. Ariko ibihugu bimwe harimo ruswa ku buryo na ya misoro mito ituruka muri twa duke bacukuye tutarongererwa agaciro basa naho bayigabagabanye bakajya kuyibitsa mu mabanki yo muri ibyo bihugu. No, bafashe amafaranga yarayira abaturage bose bagiye no kuyashora imari muri bya bihugu n'ubundi byasaga naho byasoze iyo misoro ubwacyo. Icyo ni ikibazo kiri mu bihugu bimwe bya Afurika kandi ubona ni ikibazo gikomeye ku bukungu. Hanyuma ikindi kintu gikomeye ni uko ibihugu byacu iteka turavuga ngo ubuhinzi ngo ni umusingi w'iterambere ariko ubuhinzi bwarirengagijwe muri Afurika kuva mu myaka y'igihe cy'ubukoloni abantu baracyahingisha isuka abantu benshi muri Afurika. Icyo ngicyo ntabwo wakoresha isuka buri gihe ngo uzahingire isoko biragoye niyo byakunda byaba byakugoye. Birasaba yuko ubukungu niba tubona koko ari ahantu ubuhinzi ari ahantu hagira uko hazamura ubukungu hashyirwamo n'imbaraga z'amafaranga n'imbaraga z'ibikoresho biteye imbere. Ikindi yabikomojeho yenda Dr. Venusine n'umwarimu uburezi bwacu hari ahantu twageze uburezi tubugira nyirarureshwa duhima imbaraga Venusine aza kumbabarira y'amagambo nyakoresha uko yaje nyine duhima imbaraga kujya mu ishuri kurusha kwiga school attendance noneho irusha learning. Dukwiye kugira rwose abantu benshi bajya mu ishuri ariko banagirayo bakiga aho hantu hakwiye gushyirwa imbaraga abana bacu akaba ari wa muntu ufungutse niyo mu ishuri atakura uko kuruta bageze ubwo bayikoramo izi housing za telefone ariko akaba ari wa muntu n'umwohereza umwaka umwe aho babikora azaba yabimenye. Bisaba rero ko agitangira amashuri abanza ataba wa muntu bahutu mutworoshye ngo aracyari muto atangire kwiga yumve ko kwiga umuntu yiga kandi akiga ibyo atazi yiga ibikomeye noneho azagire ku rwego rwa kaminuza avuga ati uyu mwana nitushinga uruganda ruhuriweho n'ibihugu nka bitanu hano akajyamo azigira ku banyaburayi cyangwa ku banyamerika twahaye akazi mu myaka itatu azaba bishoboye nawe yayobora uruganda. Hari uwitwa Isene Kanogi wagize ati nta buryo Afurika yatera imbere mu gihe batugenera igiciro cy'ubutunzi bwacu twohereza ku masoko mpuzamahanga igihembo baduha ni ukubucukuramo intwaro zo kutumara. Mbariza abatumirwa ni iki cyakorwa kugira ngo ubwo bukungu bugirire akamaro abanyafurika? Icyo kintu avuze ni cyiza cyane kubera ko
ko uyu munsi urebye imiterere y'isi kubera ko Afrika yohereza ibintu umutungo kamere ibihugu biteye imbere bisigaye noneho bikina ku cyo twita igiciro mpuzamahanga iyo igiciro mpuzamahanga cyaguye kandi kigushwa n'ababifitemo inyungu usanga ibihugu byose bya Afrika birira twarabibonye ejo bundi muri 2013 igiciro cya petrole kigwa ubukungu bwose bw'ibihugu hafi ya byose byarahungabanye twarabibonye mu myaka ibiri ishize aho ibijyanye n'ubuhinzi haba ikawa haba icyayi haba n'ibindi byose biva mu buhinzi igiciro cyaraguye cyane ibihugu byose bya Afrika birahungabana ibyo rero bikwereka ko ubucuruzi mpuzamahanga bumeze ukungu kuko Afrika yohereza ibintu uko byakabaye ku isoko mpuzamahanga ntacyo bimaze ntago Afrika ari ibintu igira mu ruhare ku buryo byayiteza imbere ni ngombwa rero ko bihinduka ega nta nubwo twe ntitwagiye igiciro kuko icyo tujyana ku isoko batakiguze nta kindi dufite cyo kugikoresha byasaba ko tuba dufite inganda ku buryo uvuga ngo iki cyayi ni batakigura kiraca mu ruganda rwanjye ibyo wabo bakuramo nange mbikuremo hanyuma kuko nzanabikenera nange mbikoreshe noneho nabo ni bankenera baze hanyuma tuvugane ibijyanye n'ibiciro nka biriya bya peteroli byagiye ku murongo kuko Burusiya bwinjiyemo bwinjiramo buravuga ati noneho reka nk'ibihugu twese ducuruza peteroli tuvugane natwe ibyo tutarenza tugiye ku isoko ariko byasabaga ko abafite ubuzima bushingiye kuri peteroli bahabwa ikindi kintu kibafasha kubaho hari ugize ati mbariza bo batumirwa uruhare rw'abanyabwenge ba Afrika mu iterambere rya Afrika kuko nabize dufite bakuru bumenyi burayi Amerika na Aziya ariko ugasanga na kirida tugura tuzakorewe mu Bushinwa abahanga nibagiye guhaha ubumenyi butaza kwicara mu biro ahubwo baze bubake abene gihugu bibyazamo umusaruro abahanga ba Yenda Viniseraza kubivugaho nk'umwarimu wa kaminuza ariko abahanga bacu ye gushaka ubumenyi aho buri hariho hose ku isi si ikibazo pe ku munyafurika ikibazo icya mbere n'ubu bukungu turiho tuvuga n'abantu bagahaye inama abo bayobozi nuko abahanga bacu baricecekeye cyangwa se reka mbyite gutyo cyangwa se baracecekeshejwe kuko hari inama ubundi jyewe nk'umuntu usanzwe mba mbona bakabaye barahaye bakuru b'ibihugu byacu ni gute nk'ubu tutagira universite duhuriyeho muri aka karere cyangwa nka Afurika abandi baturuka nabo ku yindi migabane ngo baze kwiga kuki tujya kwiga Harvard abarimu bigisha Harvard ubahemiye amafaranga Harvard bahemba cyangwa arenzeho bakwanga kuza kwigisha muri Afurika ikibazo ni ukuvuga ngo nuko menye niba nawe amafaranga hari ntabwo yabura nurese ko tubona yo kohereza y'abana bacu erega Harvard n'ubundi irigenga ugiye wese ni reka tujye kwa Dr. Venus Karambizi nk'umwarimu muri kaminuza akaba arimo ngo kimwe bya politiki mpuzamahanga Dr. Harubaje ikibazo avuga ko yibaza uruhare rw'abanyabwenge ba Afurika mu iterambere rya Afurika muri rusange akagaragaza impungenge ko na kereda zikoreshwa rimwe na rimwe zikorerwa zituruka no mu Bushinwa ibintu nk'ibyo ngibyo ni urugero yatangaga ibi ngibi bisobanura gutubihuza gute urakoze narambiranye ndashaka no kugaruka ku kibazo umuntu yigeze kubaza avuga ati ko Libya yari ikomeye igashwanyagurika abanyafurika barebera uwo si urugero uvuga ko wa mugani tutazatembere na rimwe ndibwira ko ahangaha abantu abanyafurika tugomba kumenyera kudashyirwa intege n'ibihombo ahubwo tukabibyaza amasomo y'iterambere Libya koko yarwanyijwe kubera intambwe yarigezeho ariko nayo byari yanicuriye mibi yaribatse nabi buya kuba Kadhafi yari umunyagitugu amaze imyaka 42 n'umuryango wari wayobora bonyine nabyo byahaye icyuho abatakundaga iterambere ageje ku gihugu ubwo rero ntitwavuga ngo Libya yarapfuye ngo natwe tuzapfa hari bajya bavuga ati nurese ko Libya yaguye ubwo nari n'abandi bose bazangwa bakavuga ati nko Cote d'Ivoire ukuntu yarimeze kuri uva ati bwanyi muzeye yamara gusaza igashwanyagurika no ibyo byose ni ukujya nashobora amari dahomba ahubwo tugomba kwiga kugwa tukabyuka tugakuramo amasomo tukubaka ibikurikira kuko ushobora no kuvuga uti mu Rwanda habaye jenoside ibihugu bya Afurika bikabaza kubaza inama ibihugu bikomeye byari bishoboye kwiyoruganiza kentevuna bigafubya ibintu bibebe ariko ibyo byose ni niya mateka navuze tugomba kureba ibyo bihombo twagiye tugwamo tugakuramo amasomo
ikindi Alex yanavuze nawe avuga ati na African Union iri amiryango yo turere nayo ifite mu ruhare yo tuvuga gukosora imicungire mu micungire y'ibihugu bwabyo ariko ni micungire ya mashyamwe ibihugu bihuriramo byo ni gukosora kuko urebye buri African Union ifite abakozi 2003 ariko ugiye ukevalua buri wese ahemberwa iki umusaruri ngenjeje ko yezexcellence nkuko asanga gukosora buri azagerageza gukosora ibihugu 52 n'urugi kimwe si kuvuga ko byahita bishoboka ariko iyo umuntu afite ubushake hari byo ariko soka n'ukureba ngo ariko abantu barakura umusaruri hehe twabiri no na bya bindi Alex yakomejeho iyo miryango yose ikaganisha gusoreza African Union muryango wa Afrika aho kugira ngo ivuye ngo irigenga ikindi iriya miryango nayo mu kwakosora imicungire ikubakwamo mekanisme za diplomasi zo kugenda dukura bya bibazo mu nzira hari ugeze gukora inventaire y'amakonferensi muri Afrika n'ahandi hose henshi arahari muri Amerika Latine arahari muri Amerika Central arahari muri Aziya y'ubumwe na bimwe arahari n'iburayi birahari ariko iwacu birahaba ugasanga bishaka no gukabya kubikora rero no kuvuga ngo kubaka mekanisme n'uzi kubigarukwa mu kiganiro nari ndimo zikomeza diplomasi ibintu byahangana tugashyira mu bikorwa principe yakura mbere bacu bavuga ngo umusozi w'abagabo agasoze kayo abagabo ntabwo ishano ikirirwa ngo rikarareho abagabo baraterana n'abakora gacaca bagahanura ishano ngo hanura amakonfuri niturebere cyangwa twibwire ngo nations zizaza ngo Amerika izaza cyangwa ngo uburayi buzaza barangajwe n'ibyabo nabo kandi noneho tukabonye ko wenda na concurrence dufitanye badashaka ko wenda n'ibibazo bimwe na bimwe bikemuka hanyuma rero ikindi navuga nihuta ukuntu ekonomi mondiali yubatswe batesha agaciro byacu nakomeje kujya nibaza igituma nka turi abana twabo baravuga ngo ibijumba nta gaciro bigira imyumbati nta gaciro igira ariko umugati ugira agaciro naje kubona ko amfete igomba kuba byagizwe n'abantu bamamazaga umugati baruvuye mu Burayi bagateje agaciro by'abanyafurika baramenye kurya ibyo byari nta ntungamubiri ahubwo intungamubiri hano ariko noneho umwe umugati ufite agaciro kawo noneho tuzigaye wenda duka n'umugati mu mafarini y'ingano tweza hano n'ibijumba ushobora kubikora mu mugati nabyo bifite agaciro kabyo n'imyumba atari wasanga abantu bakora avuga ngo wiyamo nta ntungamubiri ugasanga cyane cyane abajende bavuga ati turiya nibyo abasaza bendera abakecuru ariko kubera iteje agaciro kubera publicity marketing yakozwe ari naho nyine abayikonomisi bagomba gushyiramo agatege bakagenda bakosora ariko noneho ingaruka ku cya kibazo bambajije urari rw'abanyabwenge urari rw'abanyabwenge yarekeje kuvuga ati baracecetse bari sushikiye cyangwa barashishikishijwe bo ibyo birimo ariko nabo bakomoka nk'uko abayobozi bakomoka muri masi y'abanyafurika abanyabwenge nabo bakomoka muri masi y'abanyafurika bwa kwa kubakoshesha mu bwonko nabo byagiye bibaho naguha urugero dufashe nka history of Rwanda amateka y'u Rwanda abantu bahanga twemera wasangaga nabo bandika kubera ko bandika mu gihe kibi igihe ubu ngubu ushobora gusenya ibintu bimwe na bimwe ariko bo banetsekwa n'abo bantu bagomba gusenya ugasanga nawe arasubiramo ngo aba ni abavuye muri Chad abandi bavuye muri Ethiopie nawe akabishya nko muri introduction cyangwa muri chapitre ya mbere kandi ari umuntu w'umuhanga ukomeye cyane kubera iki aracyari umunyeshuri w'aba bandi ni ukuvuga ngo nabo banya guceceka no kwicecekera harimo ako kantu ariko nanone tugomba kubyara turatukamurira ko ubuyobozi bwa politiki nabwo bugomba muri Afurika cyane cyane bugenda bihinduka bugomba kumenya gukoresha bwa bwenge guha uruhare abanyabwenge kuko kugeza ubu abantu bibwira ko wenda uruhare rwa PhD abantu banyabwenge ari ukujya nko kwigisha muri university nawe ugasanga bafite ibibazo byo guhembwa bigatuma bigisha badashyizemo agatege cyane cyangwa bagakwira hirya no hino bashakisha ariko noneho kwigisha ntibihagije ubu dufite ikibazo cyo kuorganiza research ubushakashatsi abantu bose bafite intege ibihugu bigomba gushyira mu mapolitike yabyo kubabyaza umusaruro ariko binabafasha kuba ubushobozi bwongeye ngo babishobore uzarebe nko mu Burayi akenshi usanga cyangwa muri Amerika usanga abanyabwenge babiteka hari event bari bave mu debate bagishwa inama bahabwa kuyobora ubushakashatsi n'ubu bw'igihugu bagahabwa ibikoresho bagahabwa amafaranga bakanabakana kwajwa n'isuzuma ibyo rero
ubuyobozi bushya bwa buri navuze bw'indira matwara bugomba kubireba kuko ubwabwo wabumya bwenge ari kubibonye nari naruha rufite uratangira kwiza ukirwandaho ukikocuka yari no hino ariko none iyo ubona igihugu cy'uwa gatiro ushyamo gatenye cyane kurusha sino kuva ko babanye bwenge ari kamara ari no wabishobora ari utabishobora ariko wa undi bishobora bakamurare mbese politique nevuze ko management ni management iri globo ni management yo hejuru mu gifaransa twayiza ni gestion surplombante et globale. It is a super management in the group management. Niyo yankadara byose ni hejuru ariko politique igizwe na byose igizwe n'abayobozi bwite muri politique igizwe n'abo banyabwenge bagomba kuba urganize bagahabwa urubuga bagahabwa ijambo igizwe na Rwanda rusanzwe abahinza aborozi abacuruzi abacukuzi b'amabuye y'agaciro n'izindi forces zose zimwe igihugu ariko ya politike n'izipanga nicyo gituma hariya tubona leadership muri Afurika igenda yikosora igomba gukemura n'icyo kibazo uzasanga n'abainteritere bagenzi bayituganira bakavuga atari ko sigenda avuga icyo ndice kimwe muzavuge ndetse bavuga bakamufata nk'umuntu wenda ushaka gutinyuka cyane gucyanduka kandi atari nabyo ndabona rero abanyabwenge dufite bakwikosora nabo mu myumvire tukarwana ishyaka ryo kugira ngo dukunde Afurika dukunde ibihugu byacu dushyira iterambere imbere twumve ko tugomba kugira akamaro bagenzi bacu wenda batagize mu nzego twagizemo twiga ariko n'inzego zicunga igihugu hirya no hino bakavuga atari ko bari abantu tubabyaza umusaruro tunabapushinge tubahe ibyangombwa turebe ntihabe concurrence negative ngo politike yibwe ko politike irihariya bari abanyabwenge bari hariya n'akazi kabo byo kuvuga ku kazi kabo bikarangira ya na politike ni ikorwe n'abazi ubwenge nyine yes politike tukagira ni competition yanegeza ko umunyapolitike wese ni ukuvuga ariko umuntu wese ugira uhari mu cyunge cy'igihugu kuko bebye n'umwarimu nari n'umunyapolitike n'umunyamakuru afite politike akora nkabya nkavuga ni n'umuntu umukara n'usunika ibitoki ku ngorofani akora politiki atabisunise nabwo twari ubu turi mu ntangiriro z'umwaka w'2018 buri uyu mwaka usangiye haba ari n'ingamba nshya birumvikana abantu bafite intego yo kugera ku kintu runaka wenda tubirebere mu buryo bwagutse nk'uko turi kubiganiraho ku mugabane wa Afurika mukurikije uburyo mwagaragaje ko Afurika ifite ubutunzi ariko kubucunga akaba ari ikibazo muri rusange musanga ari he agomba kongerwamo imbaraga mu buryo bwimbise kugira ngo Afurika ibashe kugira ijambo no kugera aho igomba kugera mukurikije ibyo mwagaragaje ko ifite ubukire mukurikije n'uburyo Afurika iyobowe muri rusange ni he akwiye kongerwamo imbaraga byakorwa bite Teddy uhereye yenda ku kintu cya mbere twakomeje kuvuga cy'amahirwe Afurika ifite itabyaza umusaruro ikintu kijyanye n'ishoramari ni ikintu gikeneye gushyirwamo imbaraga cyane ku buryo ibi bintu byose amahirwe Afurika ifite noneho arenga kuba amahirwe akaba ubutunzi bwa buri munsi Afurika ikavanamo inyungu zifatika icya kabiri nuko Afurika ikeneye ibikorwa remezo haba imihanda haba ibikorwa remezo muri rusange amashanyarazi bya bindi byose bifasha abantu kugira ngo umusaruro uzamuke ikindi nuko uhuye nibyo nuko iyo micungire yose ruswa igomba guhashywa kubera ko kimwe mu bintu bishobora gutuma niyo umusaruro wazamuka ariko ruswa ihari nta hantu umugabane wagera ibyo bintu rero bishyize hamwe bikajyana na ya politike nziza birumvikana ko byaha amahirwe Afurika ikabona umusaruro uva muri biriya byose yakoze ariko cyane cyane ikabona imirimo abaturage bakabona ubushobozi bwatuma babaho neza bwa bukene bwahashywa usanga ari ikigihe kongerwamo imbaraga kuvugurura Rwanda muri uyu mwaka ikintu cya mbere mbona ni ubufatanye bw'ibihugu bya Afurika hagati yabyo bigafatanya bigamije kuba abashoramari b'ubwabo kuko kugira peteroli mu butaka ni kimwe ariko kuyicukura ni ikindi kuyicukura bisaba ishoramari kuyitunganya bisaba ishoramari iryo shoramari ibihugu nibitishyira hamwe ngo buri cyose kizane bashyireho basket bashyireho agakangara buri gihugu gishyiremo ibyo gishoboye hanyuma inyungu izavamo bose bayigireho uruhare
iteka hazaza ya masosiyete twahoze tuvuga afite inyungu agamije za bizungu za baniza politiki ukukwishyira hamwe kandi nko gushora imari kubihugu bizagabanya ya makimbira najya bahagati y'ibihugu rimwe na rimwe bapfa n'utuvutu ubona tudafashe harawe n'abapfa bamwe icyubahiro ku bandi bashyize hamwe waungu ati oya hari ya nabu kwa jira ni tabu njie ushora ya machimbira ni kuko dufitanye hari chizere kubi biajerwa ha yego mishingira kuchi chizere chambere nuko mukuvugurura uyu muryango wa Afrika yunze ubumwe hahi berekanye ko nibura kabiri kwijana by'ibyihugu byinjiza buri gihugu gitanze kabiri kwijana gusa Afrika y'uzungu bwayo yakwihaza mushingira ku gikwi mwaka byashoboka uyu mwaka icyashoboka nuko kwishyira hamwe bakabyemera naho ariko ayo mafaranga kuyashyira hamwe ntabwo byatangira uyu mwaka ariko kwemera kwemeranwa gusa yuko ariko hari n'ibihugu byatangiye gukorera hari no kwemeranwa kwemeranwa tugiye kwishyira hamwe tugiye gushyiraho urwego runaka tuzadushyiramo amafaranga agamije ishoramari ku rwego rwa Afrika niyo byaca muri iri abanki y'iterambere ya Afrika byakunda ikindi cya kabiri ni ugushyira hasi amakimbirana adafite impamvu ugasanga ibihugu biriho birapfa ibintu rwose bidakwiye kuba bipfa ikindi ni ukwikuzamo umuco wo gukunda ibihugu byacu kurusha uko twikunda ibyo bice mu aho bashobora kwigisha ariho hose tidi yabivuzeho nibyo bizagabanya kurya ruswa aho uzabuje uvuga uti uyu mutungo ni uw'igihugu ntabwo ari uwanjye ugakoresha uwawe wahembwe cyangwa wahawe hanyuma uw'igihugu ukajya gukorera igihugu hanyuma n'ibihugu imitungo bibona igasaranganywa mu baturage kuburyo hatagira igice kivuga ngo twebwe twaribagiranye leta ntitugiraho kuko biri muri bimwe biza bigasenya n'ibyari bimaze kuba itera amakimbirane n'intambara y'amakimbirane asenya n'ibyari bimaze kuba dusoreze gato kuri Dr. Venus Karambizi urakoze make tugana ku musoro ariko twavuze n'abagenzi banje bagamseho wende nawe icyo nakongeraho nyuma ya industrialization n'ibindi nk'ibi 2018 n'umukuru w'igihugu cyacu agiye kuyobora Afurika mbona ko uruhare runini rwashyirwa mu gushyiraho amapolitiki ibyerekezo bizima amapolitiki mazima azatuma ibintu bihinduka bitabuje ko na bimwe byashyirwa mu bikorwa ariko umwaka umwe ni muto ariko politiki nzima kuko usanga za politiki wenda ntiziba ziriho cyangwa se zikaba zitarizo na musaruro zatanga icyo rero cyatsimbararwaho ubundi nanone mbona icyashyirwaho accent nuko gutoza abanyafurika kubika amafaranga no gushora imari umuco wo gusesagura usanga uboneka hirya no hino ibyo bikaba bituze no muri African Union mu muryango w'ubumwe bwa Afurika abashyirwa leta bakwihitura bagahwita ibihugu byabo bigashyirwa mu mapolitike bigahabwa bimwaye kuko buriya tuzi ko umushinwa iyo abonye amafaranga ijana arya 25 akabika 75 abanza kubika mbere yo kurya abanza kubika mbere yo kurya niba bagize ibyo ngibyo natwe bigomba kwimakazwa ikindi ni ukujijura abaturage muri rusange kuko ibintu by'imyumvire itariyo ikamara igihe abantu bayirimo kandi ari benshi aribo ngufu ugasanga bigira ingaruka mbi aho rero media ibitangazamakuru muri Afurika byahabwa indi orientation uzare ibinyamakuru byacu bitangiye no kuba byinshi ugasanga kubera no kugira ngo babone isoko nabo babeho usanga sport irafata igihe kiri cy'umurengera ufata ugasanga ibintu by'urukundo birafata igihe cy'umurengera ibintu by'idini leta wenda yageza no kubahana na za mwahere natanzwe urugero rwo mu Rwanda ko nahandi wenda n'ahandi ari nabibi kurushaho ariko noneho abantu nk'ibi bya ekonomi ibyo gukosora imyumvire bigahabwa za emisiyo zikwiye bigahabwa abanyamakuru b'abahanga bakwiye bakagira ivaluwasiyo bakareba aho bagejeje hakaba education de masse kurera kwigisha abaturage muri rusange icyo narangizaho ni gukora icyo nise mu France renouveau culturel imisho y'ibihugu bya Afurika cyangwa n'umuco nyafurika muri rusange wasubijwe inyuma n'abakoloni cyane nubwo twagiye turesista twirwanaho ariko n'ubu turacyafite ibibazo ku byose umuco kuko iterambere ridashingiye ku muco ntishoboka ibyo nabyo nko mu rwego muri ariya mapolitiki navuga yashyirwa mu rwego rwa AU
byanashingirwaho abashefu d'etat bose bakumvikana bati tujye kujyana iwacu tubyose umuco tuzayikora dutya bagahana imirongo migari ya mirongo ihagwa abahanga ku buryo mu myaka itaha uzabona ko byaterambere tugenda murakoze cyane murakoze cyane reka dusoreze ahanga ikiganiro cy'ishyano cyari kigezweho muri aya masaha kuri ingingo irebana n'ubutunzi ubukire bwa Afurika uburyo bucunzwe ndetse n'uburyo bwakwifashishwa mu gufasha Afurika kugera aho yifuza kugera muri rusange Dr. Venuste Karambizi wakoze cyane ku musanzu watanze wakoze nawe Fedina Teddy Kaberukana mwakoze cyane ku musanzu namwe mwakoze kudutumira Ari sinize imana mwakoze cyane mwakoze nabadukurikiye bakoze bakoze cyane bose nge nk'ibisanzwe mu kiganiro cy'ano ndi Ferdinand w'Imana mbifurije ibihe byiza tuzasubira ku munsi w'ejo isi ya none menya byimbitse ibigezweho mu Rwanda mu karere no ku isi yose isi ya none ni kuri Radio Rwanda Radio Rwanda Afiawe. Red Blue JD.